bimunda tirwa bahizi turabadatetereza umukuru w'igihugu ku cyerekezo yahaye u Rwanda n'urwacu turarukunda byaba ngombwa tanarupfira nihame yego nibyo umuhanzi yabiririmbye neza ati tuzarwubaka turugire nka paradizo amaboko y'abana b'u Rwanda niyagomba kurwubaka koko iyi ni intera ikaba n'inyikirizo ku baturage batuye mu mirenge ya Kinihira na Mwendo aho imirenge yombi ibarizwa mu karere ka Ruhango ho mu majyepfo y'u Rwanda mu gihe cy'imyaka itari mike ibijyanye n'imigenderanire kunoza imihahiranire ari umugani kuri bo nta mpamvu zibi ari ikibazo cy'iyangirika ry'ibiraro byifashishwaga mu kunoza imihahiranire n'imigenderanire byangiritse ku buryo bukomeye haje kugoboka kampani ikora ubucukuzi bw'umucanga wo mu mazi ayi kampani izwi nka Abarine Limited mu gihe cy'imyaka ibiri gusa bakorera kuri ubu butaka bwo mu murenge wa Kinihira kuri ubu abaturage barimo kubyinira ku rukoma nirutanyuke bishimira ibyo bamaze kugezwaho n'iyi kampani ya Abarine Limited tariki 29 ukwezi kwa 2023 nibwo ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ubwo umurenge wa Kinihira ndetse n'ubuyobozi n'abakozi n'abaturage bakorera muri iyi kampani ya Abarine Limited bamurikiye ubuyobozi ibiraro bigera muri 15 bimaze gukorwa n'iyi kampani mu gihe cy'imyaka ibiri gusa amakopure nashyizeho afite peseri no mu myaka 40 azaba atarangirika kuko twashyizeho amakopure manini no munsi twubakamo inkuta z'amabuye zikomeye abaturage baragaruka ku kanyamuneza n'umusaruro biteze kuri ibi biraro ku bijyanye no kwihutisha iterambere uyu muhanda twawunyuragamo n'abana bacu tugiye kwiga tugiye gusenga ni umwe mu muhanda wahuzaga imirenge ya Kinihira ndetse umurenge wa Kinihira ndetse na Mwendo ukahuza akagari ka Rukina na Muyunzwe abana bacu bari barahagaze kwiga kubera uyu muhanda wari waracitse abana bacu batabonana ubaje noneho kwa nakiriziri twasengeragamo twajaga tugenda tukagarukira mu nzira haracitse nta kinyabiziga cyanyuraga umubyeyi kumujyana bagombaga kumuterura ariko ubu byibanze nanezerewe ndashimira leta y'ubumwe mpamvu nshima rino teme twebwe nk'urubyiruko twigeze kujya gukina match mu Ruhango turi buhagere saa 7 imodoka iza gutwara imuyunzwe turamanuka dusaha iteme ryacitse duhamagara ku karere tugize ikibazo cy'iteme ati Kinihira nta teme igira niyo mpamvu ngiye kubwira abantu batekereje iki kintu icyo gihe twahamagaye umuyobozi aratubwiye ati mwiyaranje muzenguruka tuzenguruka dusubira inyuma baratwumvira ni badutee forfe iteme kuba mwarikoze tugiye kujya tugera kuri match kare n'ikindi twakwishimira kindi twakwishimira nuko icyo gihe tutagize umwaka kuko tutanaguyemo twaragiye duhita duterura ikombe cya Kagame Cup muri Kinihira turi intore Dusabimana Janvier ni umuyobozi mukuru w'iyi kampani ya Abarine Limited ikora ubucukuzi bw'umucanga wo mu mazi agaruka ku gitekerezo cy'ukuntu yatekereje kuza gukorera muri aka gace ndetse n'uko igitekerezo cyaje icyo gutunganya ibi biraro nta nyungu zindakurikiye ni ukuvuga ko ngo ku ruhande rw'ashimangira ko ari ukugira iterambere buri muturage agize mu ruhu natangiye kugera muri aka karere gukorera muri iyi mirenge muri 2021 2021 nibwo nageze muri uyu murenge wa Kinihira hanyuma nasanze abandi bafatanyabikorwa bari baharambye hanyuma mbona hari imisaruro itari yagerwamo n'abayikoreramo nibwo rero natangiye kwaka ibyangombwa ngira amahirwe mpura n'ubuyobozi bwiza kuva ku rwego rw'umurenge
kugera ku rwego rw'akarere ndaplayinga inzira zose zemewe n'amategeko ibyangombwa barabimpa muri ya service nziza bampaye nabonye mu musaruro muri ukomoka kuri ya micanga nakuye mu migezi itandukanye noneho muri ya migezi itandukanye nakuraga mu mucanga nagize amahirwe mbona ubona kwita nk'umufatanya w'ikorwa wanje uri apare utari umurenge utari na karere aho najye muraga imicanga urabona ari uruganda ize gisirensa aheruka gutaha rwanjiya buriya nige warugiye muri uyu mucanga n'ubu ndacyagiye muramo ariko byaturutse kuri serivisi nziza nahawe n'ubuyobozi kuko iyo batampa ibyangombwa uyu musaruro ntawo nari kubona niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro wo gukora aya mateme kubera ko nari mbonye aho nkuru ubushobozi ngakora ngatera imbere ngasagura ngakora ibi bikorwa nk'ibi ngibi tubananga uwa mwiza Jeanne d'Arc no munyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Kinihira ashimira ubuyobozi bw'iyi company ngo kuko umufatanya bikorwa nk'uyu ari umufatanya bikorwa wo gushimirwa bishimye nkuko dusanzwe mu minsi yacu y'ubuzima indatirwa bahizi za Kinihira ariko by'umwihariko uyu munsi twishimye ibyishimo by'umwihariko kugira ngo twakire n'indatirwa bahizi muri rusange zibone igikorwa zakoze zifatanyije n'umufatanya bikorwa by'umwihariko cyo kwakira iteme twabonye rya nyakambu hari n'andi menshi cyane agera kuri 13 yubatswe hirya no hino umunsi twabyishimiye rero bize yabyo ntago yajya munsi ya miliyoni 60 ntago yajya munsi y'icyo giciro ndimo ndavuga muri rusange ariko nkuko tubisanganywe nk'abaturarwanda muri rusange ariko noneho nk'indatirwa abahizi za Kinihira by'umwihariko zarushijeho kubyumva kwishakamo ibisubizo yego dushora amaboko yacu dushora ubwenge bwacu twese hamwe dufatanya n'abafatanya bikorwa birakorwa icyo dusaba abaturage nta nubwo tugisaba ngo duhogore ariko reka tugisubiremo kuko twese hamwe nabo bose hamwe n'inyikirizo turabitera tukabyikiriza nuko tugusigasira ibyo twagezeho kandi impamvu nari mvuze ntabwo twabivuga ngo duhogore nuko utakora ikintu ngo usubire inyuma ujye kugisenya nk'umunyarwanda wumvise neza nk'umunyarwanda ubyumva neza ariko noneho nk'uwo byavunnye ntabwo dukwiye guhogora ariko reka tubisubiremo kuko ni intero yacu ntabwo bigibwa kure n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Ruhango waje ahagarariye ubuyobozi bw'aka karere mu gutaha ibi bikorwa remezo byakozwe n'iyi kampani ya Abarin twagira ngo tugushimire mu buryo bwihariye si ubwa mbere iki ni ikintu cy'ikiraro twaje kureba buriya ni kimwe gusa mu minsi ishize twarebye hari n'ibindi twari tuzi mukora hari ibyo biroro twavuze 12 byakozwe bikozwe n'amakupure birakomeye uyu munsi birakora kandi icyo byafasha abaturage kirazwi baragishima aho ngaho nta gushidikanya guhari icya kandi ahantu umucanga tuguye icyangombwa bwa mbere cy'agateganyo cy'umwaka birumvikana ko ari kugira ngo na buriya butaka bashe kubyaza umusaruro uyu munsi abaturage bari bafite ubutaka harangira ngo barabona ko umusaruro uvamo uraruta uwavagamo hakirunze mu mucanga sibyo ikindi ngira ngo n'umukuramo w'umucanga mwabonye akazi hari abawushyize ku muhanda kugira ngo imodoka zize zibutware mwarakoze kandi namwe mwabonye akazi nizere ko mubyishimiye sibyo hari umugabo muremure mu kanya watuhaye ubuhamya bw'akamaro ka kiriya kiraro ikipe ya Kinihira ni ikipe ikomeye sibyo yaragiye itsinda amakipe yose mu Ruhango irayagaragura itwara iki igikombe bongere tubashimire basore ba Kinihira mwatwaye igikombe mwagize neza tubatezeho byinshi kandi n'ubutaha iterambere ry'imikino rishingiye kuri mwebwe mukomeze gushyigikira sibyo hari n'umubyeyi nawe watanze ubuhamya ni ukuri nta washidikanya ko kiriya kiraro kizagira gifite umumaro kandi aho kivanye abaturage n'urujya n'uruza naho harazwi so twongere tubashimire dushimire Janvier tumushimire ku bw'ibyo bikorwa mufatanye ibikorwa mwiza tumushimire rwose ubuyobozi bw'akarere muramuzi yitwa nde Habarurema Valens umuyobozi w'akarere ya Antuma hano yambwiye ngo nimpagera icyambere cyo mbashimire mwebwe mwabaye umufatanyabikorwa mwiza wa Janvier kugira ngo agere kubyo agezeho ndagira ngo rembanze mbahe iryo shimwe rye mu izina rye
arabizi ko muri abaturage b'imbaraga bakora mufite icivugo gikomeye cyane ni igitangaza. Yongereye kubashimira kandi ngo mukomeze umurava, mukomeze mukore, mukomeze mushyiremo imbaraga, mwiteze imbere, munashyigikire ibyo bikorwa abafitanye bikorwa bacu badufasha kugeraho. Mubishyigikire, mubibungabunge, mubyiteho umunsi ku munsi. Sibyo? Ikindi yasabye ko mbagezaho mu byukuri tugira abafatanye bikorwa benshi mu Ruhango, ni benshi pe, ni benshi. Ariko ntago ari benshi cyane bagira umutima bibavuyemo ngo bakore ibikorwa nka biriya. Muri kunyumva niyo mpamvu iyo ubonye umufatanyikorwa nkungu icyambere cyo umufata neza kumufata neza ntagari kumuhundagaza bimwe navugaga mu kanya tugiye guhundagaza kuri papa cyangwa oya navugaga kumufata neza ni ukubungabunga ibyo yize ate yageze no kubyitaho kirakira ntuki gasenyi kumureba sibyo kirazira kirazira ntimukarebere kandi ndabizi ko mutabikora sibyo reka rero mboneho n'umwanya nyuma yo gushimira byose ni byinshi rwose turagushimiye mu buryo bwihariye uzakomeze kandi turagushyigikiye n'uruhushya rwawe ukomeza kurukoresha utere imbere witeze imbere ariko n'ibikorwa bizamura abaturage ukomeze urimo imbaraga bishobora kutungukira wowe ariko icyungukiye igihugu n'abaturage rusange cyaba kiri mu nyungu zawe ibyo nta gushidikanya maze rero ubwo ngaruse gatwa noneho twongere tugaruke ni wacu ubwo tugize amahirwe kwa duhuye twishimira biriya nagira ngo nongere nanabibutse gahunda za leta dusabwa kubahiriza umunsi ku munsi no kuzigenderamo mituweli do sante abantu batatanga ubwisungane mu kwivuza nyaboneka mugire vuba mwarakerewe cyane mwaratinze cyane koze ni byiza cyane nshimira ubuyobozi bw'umurenge mukomeze mu mushyigikire mube hafi ye abaturage bamushyigikire babarinde ibyo yakoze kuko ni ibyacu hanyuma twese duterere imbere hamwe nonge nshimira abafite abafatanya ibikorwa bacu ari BTN twese nk'abisamuye dufatane urunana tugere ku iterambere twifuza umuturage ku isonga iterambere yarigize mu ruhare njye wabateguriye iki cyegeranyo nkanakibagezaho ndi Ndahiro Valence.